Muraho neza mwese mumeze mute yemeze neza ndamahoro ndashima imana nizere ko namwe murambahoro nizere ko namwe mumeze neza niba uri mushyashya hano rero guhaye ikaze hano kuri icano yacu kugira ngo tugumane hano kuri icano yacu kandi wibuke guhita ukanda subscribe kugira ngo tujye duhora tubana buri gihe uko duhise dushyiraho video uhita ukanda akakanya subscribe kugira ngo tujye twibanira kuri iyi channel yacu wibuke kandi gukanda like ukoresha yawe ubuza ushyiraho comment kugira ngo bigere kuri benshi kugira ngo bikomeze bitwubake kugira ngo bikomeze bitugirire umumaro uyu munsi nanone ngarutse hano hari ibintu mbafitiye hari ibintu nabateguriye nababwiye ko ibintu byose byiza ibintu mbona bibafitiye umumaro ibintu mbona ko bibafasha nzaya mbizana hano kugira ngo bidufashe twese bitugirire umumaro turongeye turagarutse tuje kureba mwabibonye kuri titre y'ikiganiro tugiye kureba akamaro k'amazi y'umuceri amazi y'umuceri ashobora kuba ari amazi twaronze muri ya muceri mubisi cyangwa se natetse byose tugiye kubirebera hamwe turebere hamwe akamaro k'amazi y'umuceri murebe ibitangaza murebe ibintu byiza amazi y'umuceri ashobora kudukorera ibintu byiza amazi y'umuceri yaguhindurira mu buzima bwawe turawurya murabizi umva ingozi nyinshi buri rugo urugutasanga mu muceri ni nke cyane kubera ko umuceri ni ikiribwa turya buri munsi ni ikiribwa dukoresha kenshi gashoboka dushaka kutawurya uyu munsi ariko ejo tukawurya ejo tutawurya ejo wundi tukawurya ni ikiribwa duhora turya buri munsi kuva na kera umuceri ni ikiribwa usanga gikiri mu ngo z'abantu kenshi kandi henshi hashoboka tujye kureba rero akamaro k'amazi y'umuceri turahera ku no kuvuga ngo umuceri ano mazi afitiye uruhu rwacu akamaro uruhu rwacu nyine rusanzwe arufitiye akamaro ndetse no ku misatsi yacu ibintu bijyanye n'umusatsi byagaragaye muri Japan mu myaka myinshi cyane yashize yatambutse abajapan cy'abayapan nibo bantu bagira bafite ukuntu bagira imisatsi miremire cyane rero bari mu bantu bakoresha amazi y'umuceri cyane kugira ngo iriya misatsi yabo mubonireshya kuriya kugira ngo mubone idacikagurika kuriya buri ibanga na amazi y'umuceri bakoresha cyane ubwo rero ni ukuvuga ngo nibyo bintu tugiye kureba uburyo rero bigenda bikoreshwa ikindi kintu atuma uruhu rwacu rucya runo ruhu rwacu niba ufashe amazi y'umuceri ukaba warukoresha bizaguhesha uruhu rwiza rukeye noneho runoze iyo ufite udukovu tw'umukara ushobora kuba ufite udukovu tw'umukara hano mu maso waragiye uzana utuntu tw'umukara mu maso hawe iyo ukoresheje amazi y'umuceri aguha uruhu runoze utwo tuntu twose tw'umukara tukuriho tukaza kugushiraho ni ukuvuga ngo rero inuza ibintu biza mu maso ibiheri ibikovu akenshi bishobora guterwa n'imisemburo cyangwa ibindi bintu cyangwa kirima wahinduye ni ukuvuga ngo ashobora kugufasha ano mazi y'umuceri kuba yagukuraho bireya bintu by'ibikovu biba byakuje mu maso ni ukuvuga ngo rero amazi y'umuceri abamo icyo bita pH iyo ufite uruhu rukanyaraye ruhita runoga uruhu rwawe niba rukanyaraye rutarimo amavuta rwumagaye ruzana ibintu by'iminkanyari ni ukuvuga ngo iyo ukaraba amazi y'umuceri mu maso ushobora no kuyakaraba n'ahandi hantu ni ukuvuga ngo uruhu rwawe ruhita runoga rukamera neza amazi y'umuceri rero tuyubahe tuyiteho arafasha ikindi kintu arinda gusaza imburagihe elasticite igenda igabanuka ukazana iminkanyari ni ukuvuga ngo uko tugenda dukura uko imyaka yacu igenda yiyongera elasticite y'uruhu cyangwa se twabyita nk'iki se elasticite mu kinyarwanda buriya twabyita nk'iki twabyita nk'umwimerere w'uruhu ubudahangarwa bwarwo
elasticite igenda ishiraho, noneho yamara gushiraho ugasanga wazanye iminkanyari mu maso. Ni byiza kuzana iminkanyari bitewe n'imyaka tugize. Byanze bikunze uko wa ukuruhu rwamera kose birangira n'ubundi ya minkanyari ikujeho wenda bitewe n'imyaka wagize. Ariko hari iminkanyari za imburagihe ugasanga umuntu afite imyaka 30 yamaze kuzana iminkanyari mu maso, ugasanga umuntu afite imyaka 28 ariko wamureba mu maso ukamubona mu muntu ufite imyaka nka 50. Bitewe nuko uruhu rwe rwa wangiritse akiri mutoya rwarakanyaraye. Rero uramutse ukoresheje aya mazi y'umuceri turimo kuvuga mubisi ruragenda aragenda ka kubera habamo pH ifasha mu ruhu, aragenda ka akagufasha imyami nkanyari kagabanuka ikaba yanashiraho ikarangira. Ni ukuvuga ngo rero arabi agabanya iminkanyari agufasha kutazana iminkanyari mu maso imburagihe. Ikindi kintu nuko agabanura agabanya ibintu by'ibinure mu mubiri. Hari umuntu ugira ibi amavuta uruhu rw'amavuta cyane bikabije mu maso ku buryo iyo umurebye ushobora kugira ngo yisize amavuta kandi yakarabye ntanisige. Icyo gihe rero ukoresha amazi y'umuceri ukayakaraba mu maso agufasha gukamura bya binure biri mu ruhu rwawe rugasigara rumeze neza rutoshye ariko rutarimo ibivuta byinshi. Nacyo kintu aragifasha icyo kintu. Ikindi kintu afasha umusatsi wacu gutoha ugakura ntucigagurike. Ni ukuvuga ngo ariya amazi y'umuceri uriya muceri mubona ari amazi turongamo abamo intungamubiri zifasha umusatsi kugira elasticite, kugira umwimerere ukagira uruti, ukaba ufite uruti ku buryo umusatsi wawe ureba ukabona yuko hari ikintu cyawuhindutseho. Urakomera ukaba ari umusatsi ufite uruti, ntibuba ari ubusatsi bworoshye. Noneho ikindi waba waranacikaguritse ukongera ukamera ugaterana ugasa neza cyane kandi ukaba muremure. Ni ukuvuga ngo rero uyu musatsi ushobora kugira umusatsi mwiza muremure ufite uruti bitewe n'uko wakoresheje aya mazi y'umuceri. Njye urimo kubibabwira aya mazi y'umuceri njya nkunda kuyakoresha mu musatsi, nzabaha ubuhamya rimwe nzanabibereka, mbereke umusatsi nzaba mfite, mbereke nanashyizemo nakoresheje amazi y'umuceri. Ndaje mu kanya turabigeraho mbabwira uburyo akoreshwa mu musatsi. Ikindi kintu aya mazi y'umuceri akora, akura imvuvu mu musatsi. Niba ugira imvuvu mu musatsi ugomba kujya ukoresha amazi y'umuceri kugira ngo ajye agufasha gukuramo zino mvuvu. Uko ugenda uyakoresha yomoraho za mvuvu ukazashiduka utagifite n'imvuvu mu mutwe. Icyo kintu nacyo kubera ko yifitemo aya mazi abafitemo vitamine A, vitamine E ndetse na vitamine C. Ni ukuvuga rero ngo aya mazi urumva ko afite umumaro munini cyane ku ruhu rwo mu mutwe kubera ko akuramo imvuvu mu gihe waba uzirwaye. Ikindi kintu aya mazi y'umuceri amaze, ndakeka ko abenshi mukizi, ariko yo akenshi aba ari amazi y'umuceri utetse, kwa kundi wawutetse uri mu mazi wabize watangiye gukama, ari amazi yo hejuru aba yasigaye avura impiswi. Ku muntu wagize uburwayi bw'impiswi ni umuti ukomeye cyane, akora icyo bita gufumisha. Amazi y'umuceri mu gihe wagize impiswi cyangwa diyare ya ishobora kumara umunsi urenga umunsi ibiri, ashobora kugufasha iyo yanyweye, iyo yakoresheje ibyo bintu bihita birangira. Ibyo bintu ndakeka mubizi, ndakeka benshi mwarakoresheje iyo tekinike y'amazi y'umuceri ku kintu kijyanye na diyare. Birafasha cyane, bihita bihagarara pe. Iyo wayakoresheje nk'uyu munsi niba waraye nabi ufite iyo diyare, ako kanya ihita igenda, ntabwo bushobora gucya ngo yongere igaruke wakoresheje amazi y'umuceri. Ubwo rero tujye kureba uburyo ushobora gukoresha aya mazi. Aya mazi y'umuceri uburyo rero akoreshwa, igihe tujye kuyakoresha mu maso, kwa kundi dushaka kugira uruhu rwiza, dushaka kwirinda iminkanyari iza mu maso imburagihe, tukagira uruhu rutoshye rumeze neza rukeye,
rwiza pe wa mukandi umuntu akureba akavuga ati ufite uruhu rwiza rwo mu maso. Ufata umuceri ukawuronga neza, wamara kuwuronga urumva uriya muceri kugira ngo ubikike, byanze bikunze ku nganda baba baragiye bakora iriya miceri kugira ngo tubashe kuyigura imara n'igihe kinini, byanze bikunze baba barashyizemo amaproduwa ufasha kuramba. Rero ni byiza ko n'ubusanzwe tugiye guteka umuceri tuwuronga, mu gihe rero ugiye kuwukoresha muri ubu buryo ugiye gukoresha amazi yawo, biragusaba kuwufata ukawuronga neza n'amazi ya mbere ukayamena, ukawuronga n'amazi ya kabiri, byaba na byiza ukaba wawuronga mu mazi ya gatatu. Noneho warangiza wa muceri usigaye, ugafata icupa ryiza, ushobora gufata rino cupa ryavuyemo mayoneze, ushobora gufata icupa irya ryo ryose rifite umupfundikizo, noneho ugashyiramo wa muceri waronze neza wahindutse umweru, ugasuka amandi mazi ukawurengeza. Noneho kugira ngo utangire ube wayakoresha mu maso, nuko nibura ashobora kuba amazemo nk'isaha yose muri ya mazi muri rya cupa. Ari ya mazi rero wa muceri waronze urawufata ukawushyira mu icupa ry'amazi, mu icupa irya ryo ryose, warangiza ugasukamo amazi ukarengeza. Iyo haciyemo nk'isaha nibwo utangira gukoresha ari ya mazi, uyakaraba mu maso, uyakaraba mu mutwe kugira ngo agufashe ko umusatsi wawe ukure, umusatsi wawe usa neza. Icyo nababwira cyo kuwukoresha mu musatsi bigufasha, ni ukuvuga ngo ku ruhu rwo, iyo tugiye kuwukoresha ku ruhu bidusaba akantu utuntu twa koto, hari utuntu abantu bakunda guhanagura mu maso muratuzi turagurwa, ukajya ukoza muri ya mazi ugahanagura uruhu rwawe neza ariko wabanje gukaraba mu maso. Ushobora kuyakoresha ufite ho makeup, bigusaba kuba wakarabye mu maso umeze neza, wakoze douche mu maso hawe hakeye, wakarabyemo n'isabune. Iyo urangije rero ufata ya mazi wamajijemo nk'isaha, warangiza ukajya ufata ya ka gakoto kawe kari suforume y'uduponji tw'udukoto, warangiza ukajya ukoza muri ya mazi y'umuceri ukihanagura mu maso, ku buryo ibyo bintu ushaka kubimazaho iminota 20 mu maso yawe hariho ya mazi y'umuceri, niho hazavaho ya mabuto ya matashe, none usigare uruhu rwawe rukera rumeze neza. Muzabigerageze, ibintu ndimo mbabwira birakora, ni umuti ukomeye kandi mutari muzi mutajyaga mubyitaho narwo mwabitekerezaga. Ikindi rero noneho ukuntu bigenda mu mutwe, rero mu mutwe uburyo ngenjya nyakoreshamo, ndafata umuceri nkawuronga neza, narangiza nkawushyira mu icupa nka kuriya nabibabwiye, nkawushyira mu icupa, narangiza nkawutereka ahantu hakonje, ndagenda nkawutereka mu nzu, ntabwo ari muri firigo, utereka mu nzu ahantu hijimye hatagera izuba, narangiza nkabimarishamo amasaha 24. Ni ukuvuga ngo niba mbishyizemo saa moya za mu gitondo, naronze umuceri mushyize mu icupa mbiteretse ahantu, nzongera ejo saa moya za mu gitondo nibwo nzatangira gukoresha ya mazi y'umuceri. Urawufata rero uba wakarabye mu mutwe neza na shampo hagacya, warangiza ukumutsa, cyangwa se unashatse ntago wumutsa kubera ko n'ubundi bugiye kuwutosa, warangiza ugahera hano imbere, hano imbere niho imisatsi akenshi yacu ikunda gucika, aha ngaha imbere, warangiza ukajya ushyiraho ugasiga ku ruhu ahantu hose ku buryo n'inyuma no mu mpande zose ugasigamo, ukamera nk'aho uri kumesamo ku buryo amazi agenda agafata umusatsi. Kugira ngo rero ngiye binkorera ibi bintu mbigenzane, ndabikora ku munsi wa mbere, nkora amazi ahagije, nkora umuceri uhagije, tuvuga ushobora gufata umuceri wuzuye rushe, iriya rushe dukunda gukoresha ku meza, ufata uriya muceri wuzuye rushe ukawusuka mu gikombe, wabanje kuwoza neza, wawuronze amazi ya mbere wayamennye, noneho warangiza ugapfundikira mu gikombe kinini gipfundikiye, ukarengeza cyane, umuceri uri hasi amazi ari hejuru. Ayo mazi ushobora kuyakoresha, njye mbikoresha iminsi 7, ku munsi wa 8 nibwo mfura mu mutwe. Uti bigenda gute? Buri gitondo urabyuka uyambaza uba urayabika. Urayabika, iyo bibaye byiza utonyangirizamo
indimu cyangwa ukajugunyamo ibishishwa by'indimu kugira ngo kubera ko agira odeur itari nziza iyo washyizemo nk'ibishishwa by'indimu bituma ya mazi atanuka noneho ukazajya ubishyira mu mutwe buri gitondo uko byutse ugahita ubisigamo mu mutwe ukamera nk'aho ufuzemo ugasigamo amazi ahagije ya wa muceri uko byutse ukongera ukabikora noneho kugira ngo umusatsi udacika usukamo ibituta wamara gusukamo ibituta bwacyo ugiye kongera gushyiramo amazi urabihambura bya bituta kongera ugashyiramo amazi nta gufuramo iyo minsi yose 8 ubikoresha udafuramo noneho iyo urangije iminsi ya umunsi wa 8 uhita ugenda bakagufuriramo ariko bagakoresha après shampoo gusa ntibashyiremo shampoo icyo gihe uhita ubibona ko hari shanjoma yabaye ku musatsi wari ufite mbere no kuwo uhise ugira ako kanya iyi experience narayikoze ndabizi byamesheje umusatsi mwiza muremure ubu ngubu wenda ntago merutse kubishyiramo ariko umusatsi wanjye ni muremure ufite uruti nta kibazo ufite cyane kubera ko ngenda ngerageza gukoresha ayo mavitamine yaba y'umuceri yaba n'izindi ubu ngubu rero aha ngaha ni umuceri twari turimo kuvuga n'ubwo buryo ushobora kuwukoresha ukagira umusatsi mwiza cyane kandi no ku ruhu urayikoresha irindi minkanyari muntu ushaka gusa neza muntu ushaka gucya muntu ushaka kugira uruhu rutoshye rutarimo iminkanyari ya hato na hato wagerageza gukoresha aya mazi y'umuceri kuko ni ingirakamaro arafasha cyane nibyo ngibyo rero nari nabateguriye nibyo ngibyo nabahitiyemo uyu munsi nizere ko mwabikurikiye nizere ko mwabanye nanjye niba waje hano uri mushyashya rero ukande subscribe kugira ngo tujye duhora twibanira kuri iyi channel yacu tujye duhora twirebanira ibiganiro duhora tugirira hano kuri uru rubuga rwacu mwakoze cyane rero kunkurikira mwakoze kubana nanjye naho utaha tuzasubira bye.